agiye twumva tumufitiye umwenda yarishuti yacu magara abahungu bose cyangwa se abuzukuru bose b'abahungu yabikaga abagabo be twakuze turi abana tuzi ko ari besheri wacu kandi buri wese akabimubwira ku giti cye ariko ndashima mama mu myaka ye yose yari umuntu ukundana hari ikintu tuzi kuri mama imana idufashe twese tuzajya tubikize n'abamukomokaho mama yari umunyasu yabuzura we bahoranaga igihe cyose nari nzi ko azava mu gituza ariko ntabwo byakunze ndasaba mama Thank you.
nakoze baje gushimira abantu bose batwaye hafi baje gushima abantu bavuye Kayonza bakurikiza bari nangaha I Kigali abasenganaga na mama mwese ndagira ngo mbashime mama afatwa n'uburwayi yafashwe mu kwezi kwa cumi na kumwe yari yagiye gusimbura umuvandimwe we muri rwa rukundo aragenda agezeyo ararema umuryango muba hafi bamujyana ka Gitumba bamuvurizayo murumuna wanjye wari Kayonza arabibwira musaba yuko niba byakunda bamuha transfer bakamuzana I Kigali ariko baranga baravuga ati ntabwo bishoboka agomba kubona transfer imujyana Nyagatare Nyagatare yagiyeyo nawe dukomeza gusaba ko bamuzana I Kigali ariko nk'abaganga baravuga batureka natwe tugerageze kandi koko barakoze abantu Nyagatare barakoze abavandimwe ba mama bose bamubaye hafi abuko bari bafatiye ku kiriyo bamubaye hafi kugeza igihe yorohewe ariko bamuha transfer yo kuza I Kanombe bamuha transfer yo kuza I Kanombe ageze I Kanombe umwana berenya wabo aditakivuye nubwo nakubwiye ubutumwa bwawe mama yahoraga yaragushimye yaramushimye ariko sinamutumye ariko ubu ndagira ngo nkubwire ko wakoze abaguzuye bose kuva bari Nyagatare na hehe aditakivuye uri imfura pe yaramuvuye bwa mbere bamujyana I Kanombe bacisha mu byuma byose ari naho uwo munsi baketse ko yaba afite kanseri bamufata nk'aho bamwohereza I Burayi nk'uko basanzwe basuzuma barangije baduha igihe cyo kugaruka yaragarutse noneho bakomeza kumucisha mu byuma yaciye mu byuma byinshi za I Burayi yaciye muri za saneri n'ibindi byinshi ntazi amazina yabyo byari bigeze nko kuri birindwi akomeza kubicamo bakomereza muri firigo tumujyanayo baramutuma muri saneri saneri bayimucishemo kabiri bigeze ku itariki mu kwezi gushize badusaba yuko twanoneho batangira kumusiriza baduha sandevu yo kuri 28 ariho twagombaga kumoza ariko nubari ukuntu abaganga barebye bakabona wenda ko wari amaze guhitamo yice ntagenda rero ko iyo kanseri yari imaze gukora ariko mama mu by'ukuri imiti bamuhaye ntabwo mama yigeze aremba kuva yava Nyagatare kugera aho ngaho umunsi yarebye iryo joro ari nabwo ari bavandimwe njye nabonye abarwayi ba kanseri irababaza kanseri iraryana uwa kanseri nta muntu ugukoraho kuko abatonekara umubiri wose ariko ibyo byose mama imana yari imurinze ntabwo yari ageze aho hantu mama rero muri uko kumukurikirana njye agahinda nagize na nafite nuko nari nzi ko mama azagwa mu maboko ariko aguye mu maboko ya bucurabwe nk'uko bagendanye nk'uko baruhanye no kurira narikoga n'ibyago bya bucura we bahoranaga igihe cyose nari nzi ko azava mu gituza ariko ntabwo byakunze ndasaba mama kw'imana gushyira heza nta kindi nabona nakongeraho ariko ndakomeza gushimira n'abantu bose badufashe mwarakoze imana ibahe umugisha ibyo kuvuga kuri mama ni byinshi urukundo ndagira ngo mbabwire umuryango wa mama witwa abanyabyinshi ndabashimira mwari inshuti za mama yabakundaga kandi namwe mwese urukundo ndagira ngo mbashimire imbere y'aba bantu bose
murakoze cyo kujya kongera kuvuga kuri mama ari byinshi ko yadukundaga kurusha yabakundaga abana be ndahamya nashyikanya ko nemeranya na bagenzi banjye ko ndetse nk'uko mushiki wanjye Kanyange yabivuze ejo nimugoroba ntabwo twumva ko twigeze tumukunda nk'uko yadukundaga agiye twumva tumufitiye umwenda yari inshuti yacu magara abahungu bose cyangwa se abuzukuru be bose b'abahungu yabikaga abagabo be twakuze turi abana tuzi ko ari besheri wacu kandi buri wese akabimubwira ku giti cye nubwo naje kubabara ngiye kumenya ko mbangikiranye n'abandi ariko urukundo rwe ni infini uko nabivuga rero nk'uko nabivuze ejo yajya ahari amenye ko tuzakurikiza impanuro ze ndetse ibyo yaturibyemo turamwizeza ko bizagira umusaruro kandi ku isosiyete ndetse n'umuryango murakoze Thank you.